Sereka nongere ngusuze kandi ngwikaze nizere ko umeze neza cyane we turi kumwanga kuri Baryinyonza Talk Sports. Reka ntagire nkubira ngo merci beaucoup, merci kabisa, merci vraiment. Kora ko subscribe, gukora share, gukora comment, kanakora like. Byose ni byiza cyane kandi bidufasha kugira ngo dukomeza kubagezaho ibikomeje kuvugwa byose. Mu mikino naka kanya rero nago tubatengwa aho gutuje kugira ngo turebyiriwe sasa kuri wa mbere hiriwe biki byavuzwe mu gitondo byose tukabigarutseho ahubwo ibyiriwe kano kanya noneho byiriwe bimeze bite nibyo tugiye kuza kuganiraho. Icya mbere kaduhere muri equipe ya Manchester United. Manchester harimo amakuru atubwira ko abakinnyi ndetse na muri staff baba bararozwe reka ryo jambo nkoresha bararozwe ku mukino bakinnyi equipe ya Sheriff hari rero mu murwa mukuru Chisinau nimo kimwe ryishize aho batse ikipe ya Sheriff itego biri kubusa mu kino bere hari mu gihe cya Moldova ikipe ya Manchester gasindwa na Sancho ndetse n'itwa Cristiano Ronaldo bamwe bakinyi bamwe na bamwe rero ikipe ya Manchester ndetse na staff amukwa katugira ko ngo byaraguranye cyane ko bumva bameze neza cyane nyuma y'uyu mukino ndetse ngo ikipe ikaba yarakora gukishobe kose kugira ngo irebe cyaba kiri mu byo kurya bariye kuko bifata nk'intandaro yabyo ariko bakatugira ko mu kintu cyaba cyabatebe no bibazo ngo ni ibiryo bariye mu ndege aronva byo bari mu ndege bari kugaruka bavuye muri match akabije bateye kibazo baturiye ko kugira kano kanya abakinnyi bagira kuri 12 ndetse na staff babaye affected cyangwa se bagizwe ingaruka n'iki kibazo bagize kigatuma basiba imyitozo. Ikipe ya Manchester rero ikaba ifite match iremere cyane bagombaga gukina n'ikipe yari Zeko iyi match ari kabara maze gusubikwa amakuru aturuka Manchester katubwira ko ngo bari cyabakuru ko bashoboye kose kugira ngo ariko zino gahunda zamenyekana kamenyekana icyaba cyarateye ibi byose byatumye ikipe ya Manchester United abakinnyi bayo batamenya neza cyane mu gihe kandi bari makuru akomeje kuvuga kakanya ikipe ya Leicester City iri gutegura kwirukana umutoza witwa Brendan Rodgers yamaze gukomanga muri ikipe ya Brentford barashaka umusore bashaka umugabo witwa Frank Thomas. Frank Thomas rero akaba ari kuri liste y'abatoza bashaka kuza kwirukana bashaka kuza guhabwa akazi n'ikipe ya Leicester City in case yamaze gutandukana na Brendan Rodgers. Amakuru atubwiye ko rero ngo ikino kipe ya Leicester ifata Frank Thomas nka first choice cyangwa choice yabo ya mbere bashaka kuza kwinjizamo nibaramuka batandukanye nande na Brendan Rodgers uri kugitutu cyo kurwego rw'ejuru. Leicester imaze gutakaza imikino itandatu yose ya championnat ifite amanota 3 yonyine kugira kano kanya ndetse kari ku mwanya wa nyuma umwanya wa 20 ari impamvu ikipe ya Leicester City bari kwitegura ko batarukana no mugabo rero ugize izi ntangiriro mbi cyane rero bigusa bikaba bibasaba ko bashobora kuba bakishyura nibura arenga miliyoni 10 z'amapound kuri umutoza ikipe ya Leicester witwa Brendan Rodgers in case bakifuza gutandukana nawe. Ese bazatandukana nawe tuzaza gukoza gukomeza gutegereza turebe gusa match iheruka mu gihe ikipe ya Tottenham Hotspur yamutsinze ibitego 6 kuri 2 Evan Siguru nturuntu mu bantu ariko nibaza ko nawe amaze kubona umusaruro uri ikipe yose ifite ntago ushakoza gutungurwa ntago ushakoza kumutungura ikese ashakoza gusanga atakaje akazi ke gusa turaza gukomeza gukurikirana cyane turuko bihagaze kugera aka kanya ari makuru akomeje kuvugwa sasa abagabo babiri bivuga ko aribo batunze imbunda Paul Rabil Pogba. Ibi ngibi abivugiye muri statement yatanze kuri polisi yo mu gihugu cy'Ubufaransa avuga ko yaba n'uwitwa Matthias Pogba akaba yari mukora Paul Pogba ngo bose bari muri kiro gikuru ngo itwa babwiyeho cyane. So muri statement yo Paul Pogba kize hanze yatubwiye ko ngo hari abagabo babiri bari bipfutse mu maso ndetse bari bambaye ibintu byijimye bamutunze imbunda nk'uko raporo yashyize hanze ibigaragaza. Hanyuma rero ngo ni gahunda yabaye ku itariki ya 19 y'ukwezi kwa gatatu ibera mu gace ka hano y'Ipari mu Faransa ngo nahantu yijimye cyane amakatu ya Pogba ngo yishyuye nibura ibihumbi 45 by'amapound kugira ngo abe yakwemererwa kuva aho hantu mu gihe yasabwaga nibura miliyoni 11 z'amapound. Mu umuvandimwe witwa Matthias Pogba nawe akaba rero we yaramaze kugezwa muri kasho cyangwa muri custody yamaze kugeramo kabisa utuvuga na akaba hari abandi bantu bagera kuri bane bategerejwe urumva bari gushakishwa hasi hejuru na polisi yo mu gihugu cy'u Faransa kugira ngo babe babata muri yombi kuri no case ya Paul Rabil Pogba iracyakomeje kuza izindi version nshya reka dutageze turi uko gahunda zakoza kugenda ndetse na gahunda za Kylian Mbappe zigize kuza kuvugwamo ntaga kakanya zirarangira turaza gutegereza turebe koko se bereza kuza kugenda bitewe na Mbappe azabazwa gusa Mbappe nawe yasabye ubusobanuro avuga ati kwanza nyemwe manze munansobanuye mu ngiriko ibyo bintu bimeze bite muri kunyinjizamo uko mwiboneye urukumba ibyo bintu bimeze bite muri kunyinjizamo uko mwiboneye ko ntazi nibyo ari byo bagomba kubaza kwasobanurira amandi makuru sasa twihuta cyane nkanya gutakaza uhari ngo Graham Potter intego ntayindi ni kuza gukoresha international break urumva umwanya mwiza uribuze kuza gutuma aza kuza gutegura ibintu bye neza cyane ekipe ya Chelsea ngo agomba kwereka abakinnyi uburyo bw'imikinire ariko Graham Potter
ngo hari bazo bagomba kubanza gukemura muri equipe ya Chelsea nyuma yuko banganje n'equipe ya Red Bull Salzburg bagitego kimwe kuri kimwe mu ijoro ryo kwa gatatu watambutse kimwe gishize no mutoza mushye equipe ya Chelsea rero amakuru akatubwira ko ngo akakanya ngo ribuze koza kwifashisha ino kino gihe cyo kusobanura cyane no kureka abakinyi neza uburyo gwanda zihagaze no gutegura umutego we kugira ngo nibara abakinyi bazabe ko bazawifashisha mu kuba bashibura n'ime equipe atandukanye akaba ari Grand Potter amakuru aturuka mu Chelsea atubwira ko n'umwe mu bagabo ngo bishimiye kuba haje kino kiruhuko cya international break abakinyi benshi zatakaza barimo ba Mason Mount na Barry Sterling bagomba kujya mu equipe y'igihugu y'Ubwongereza abakinyi nka Thiago Silva bagomba gutaberekeza mu equipe y'igihugu ya Brazil la Seleção n'abandi benshi batandukanye ese bizamuhira turakomeza gutegereza turi kuri bizagenda gusa equipe ya Chelsea yabana niyo equipe ihanzwe amaso cyane muri iminsi kugira ngo ari ukuntu ikora ati nimba umukinyi w'Ubwongereza agiye hanze cyangwa se agize ikintu akora ibintu byose muhita mubisanga mu itangazamakuru abanyamakuru mwihuta cyane mwita mubivuga aya ni amagambo abizwe na Kevin De Bruyne ubwo yagarukaga kuri affaire ya Grealish mubyibuka ko no mugabo yarakitutswe cyane muri samitambutse ko yabarafasha gatama agasoka kagenda Kevin De Bruyne akaba rero ya defense mu genzo yitwa ja Grealish n'umusomyi akaba 27 yitwa ja Grealish rero watsinda yitego ku munsi wa gatatu gwatsinda ikipe ya Wolves Grealish waguzwe miliyoni 100 za pounds ubwo yavaga muri equipe ya Aston Villa muri 2021 cyangwa se muri 2021 ejo bundi rwose yagiye muri zunzumwe za Amerika kuri gisi reka ariko mbyita ubundi akajya ari 100,000 haramunsi ari 100,000 yanywe inzoga za 100,000 ijoro rimwe afata inzoga za 100,000 kabisa abikanda hababaza so ano mafoto yagiye hanze agaragaza no musore witwa Jack Grealish ari Ibiza ndetse na Las Vegas mu gihe cy'ibiruhuko ari kuri gisi kabisa n'abagenzi bihari yabaruka ameze neza cyane nka afite amacupa tsegonyera ndiko na twa Heineken cyaze Heineken iri global kabisa no mubirigira akaba yavuze ngo it's not about football. Outside of football, the focus is more on them. Ati nago babare wa mupira gusa abwo no hanze y'umupira usanga abakinyi babongereza barabakontrola babitaho cyane usanga nyine barabareba cyane ati ndabyumva kubera ko nabongereza abaturage nyine bagomba kumenya bibavugwaho atari ko ndi kureba nk'umukinyi wenda umuforeign ari umunyamahanga atari umunyamahanga nuko byagenda simbona ko ariko byagenda ati rero ati iyi mukinyi w'Ubwongereza agiye hanze buri gihe usanga mu itangazamakuru ukabisanga ahantu hose babyanditse ati ntekereza ko abantu babakwiriye kuburenga bino bintu bakamenya ko a part of just hanze yo gukina umupira ko ari umukinyi w'umupira ni umuntu usanzwe ni umuntu wishima bisanzwe ni umuntu ushobora kwikwirekura mu buryo umwe cyangwa se ubundi n'umufite izindi characters ziri personnel zitandukanye niza mugenzi we so ababwiza ukuri twa Kevin De Bruyne ntagajya ry'indimi hanyuma twihuta cyane amanya gutakaza hari sasa umutoza w'ikipe ya Manchester United witwa Erik Ten Hag amakuru aturuka i Manchester ariko tubwira ko ashaka kongera abandi bakinnyi mu kwezi kwa mbere alors amakuru dore ngayo uyu ni umugabo witwa Erik Ten Hag wakoresheje hafi miliyoni 130 baza zina ringa gakeya z'amapoundi muri no mercato amakuru aturuka ko ngo mu kwezi kwa mbere n'umwe mu batoza bifuza gusubira ku isoko kongera kujya gushaka abandi bakinnyi bari buze kuza kumufasha mu ikipe ya Manchester United uyu munsi igihugu cy'Ubwongereza kiri muri gahunda yo kutabariza umwamikazi watanze n'impamvu hari ibintu byinshi nyine bitari bize kuza ntamvu amazaba cyane uyu munsi ariko hagatanga umupira amaguru twe turacyakomeza kureba ibivugo ko makoro ibyamu kubyo biri kwandika the tragic riko tubwira ko ngo uno mugabo witwa Erik Ten Hag ngarifuza ko mu kwezi kwa mbere asura ku isoko akajya gushaka abandi bakinnyi bo kongeramo ariko ngo ku ruhande rw'ubuyobozi bw'ikipe ya Manchester ngo ntagari ko abitekereza ngo atekereza ko ku ruhande rw'ubuyobozi ngo abakinnyi yaba yarahawe baba bahagije ahubwo ngo bakazongera gutekereza ku isoko mu kwezi kwa gatatu twumva kutaha urumva akarwo bongera gutekereza isoko rero n'umugabo wakaba ariwe yasubira ku isoko gutataza komeza gukwicara cyane turebe nanyimeze kukanuka ako mwamikazi watabarijwe uyu munsi watanze mu minsi yatambutse naje nahoze mbona nibura umwe mu bantu bashyize hanze ibyiyumviro bye kuri uyu munsi ni John Terry watubwiye ati today we very sadly say goodbye to our greatest ever monarch Queen Elizabeth II cyangwa second royal family thank you for your service dedication and sacrifice for our great country rest in peace your majesty rero uyu munsi tubabajwe cyane ko twagusezeraho mwamikazi wa kabiri Elizabeth ndetse n'umuryango w'ibwami wose tutira gushimira kuri serivisi aho igihugu tutagushimira ku kwitanga wagize kugira ngo kino gihugu kibe cyiza kurushaho akabari ariko gahunda zagaza kugira kano kanya hanyuma kugira ngo iki kiganiro kibashe kukugeraho neza cyane byagizwe mu ruhare na Bismart Rwanda Bismart Rwanda iduka ryiza cyane bari gufitiye imyambaro myiza cyane abashaka imyambaro yo gukora na sport ama jezi meza cyane agizwe kabisa mayo makipe akomeye ku mugani w'Uburayi yakomeye yose kabisa ushaka jezi original apana zazinusanga bapapira n'iki byose za fix
tekinike z'ango z'amafuti ndakubwiza ukuri je muri Bismart Rwanda. Bismart Rwanda sibyo byo nagufite kuko ina makota ateye ubwoba y'amasiri mu meza cyane, makota ava miza Turukiya, makota ava mu Butaliyani, ya yandi ujyana mu bukwe, ya yandi ujyana mu nama, nono amashata agizweho amadebana kwa kira kitu mu gukuri. Ndakubwiza ukuri korana na Bismart Rwanda ubundi bigufashimo gweze byose wakifuza. Ibaza umuntu kugira makote, umuntu gufata akaguhereza jezi wifuza izo zose kare ku mafaranga make ya cyane. Mbabwiza ukuri banyarwanda, banyarwanda kazi mu mpuke kano kanya Bismart Rwanda mbahaye rinye yahantu wakuri mu tunziza nziza zigizwe zo kwambara ku makote amashati ya muslimu. Nukuri ku Imana umenye ko nicyo gisubizo cyo nyo gihari cyatuma umuntu abasha kwambara akaberwa yaba jezi nziza yaba na makote yo gukodesha yo kugura byose muri Bismart Rwanda. Bakora hehe? Bakuranga mu mugi kuri munsi gato ya Centenary House, ushobora kwinjira munsi ya Centenary House cyangwa kwinjira ku marembo arebana na ni posta andi bacuruza amatelefoni ubundi gahunda zikazagenda neza cyane muri Bismart Rwanda. Fata telefoni hamagare 0781468492 cyangwa 0787012288. Bismart Rwanda bakwatse. Reka turebe andi makuru akomeje kuvuga kano kanya. Amakuru kutubwira ko umusore witwa Keita Bardi wo mu Senegal, sinzi niba umuza musore wo mu Senegal ukina mu gihugu cy'Ubutaliyani, gusa amaze iminsi yes akina mu gihugu cy'Ubutaliyani babyibuka neza. Uno musore akina Udinese nibyo. No musore ashobora kuzasiba igikombe cy'isi, ashobora kuzasiba igikombe cy'isi kubera ibihano, urumva kubera ibihano ashobora kuzasiba igikombe cy'isi. Reka ino nkuru none nyinje mbonye babwiye neza ukuntu imeze. Ubu tuvugana akeneye ikipe twa Spartak Moscow ni mu gihe cyo ni mu gihe cyo Burusiya. Uno munye Senegal ari kuregwa iki? Uyu munye Senegal ari kuregwa kuba yarakoresheje drugs zongerera imbaraga umubiri w'umuntu. Bari baramupimye mu kwezi kwa kane ku mwaka basanga biri negative, ariko icyo gihe nubundi yaranze ababandara baningo. Rero amakaka tubiye ko Keita Bardi ngasho kagira kasha kuza gusha igikombe cy'isi nta gikeni gikiza kizaba muri no winter. Amakaka tubiye ko no musore ukina ku ruhande ngo ubwo yarakiri mu kagira ari mu gihugu cy'Ubutaliyani mbiri ko yayivaga amerekeza muri Spartak Moscow, ngo rero ngo ku mukino batsinzwe ibitego bitanu kuri kimwe kipe ya Udinese, ngo no musore ngo yari yafashe drugs. Urumva ariko nibyo ko namenye yameze wallahi cyashya ko kubanza simbizi. Urumva ngo yarafashe drugs rero ko no musoma kwa katubwiye ko rero ngo bino bimenyetse ngo shaka ngo bikugenda bimuhama gake gake kubera test yakorewe kuri ngo Keita Bardi rwose ngo ribuze kuza gushoboka ko ari buze kuza ako baningo cyangwa se guhagarika kuba yakina umupira mu gihe runaka. Ndetse urumva biramutse bimufashe harimo n'akantu kuko ashaka kuba atakina imikino y'igikombe cy'isi. No musore kiri mu kibuga gati akaba yari yarahanwe na champion abatariya ya hamwe na champion abatariyani nkiko zari muhamije zimpamya zino gahunda zimpamya zindi gahunda zitandukanye zimo ni ihohotera. Ariko rero ni ibintu bya gukwesha ibiyobyabwenge bikaba byamaze kuzamo. No musore rero akabivuze kuza kubiryozwa mu buryo umwe cyangwa se ubundi. Cyakomeza kutegeza kugira ngo turebe niba hari andi makuru atandukanye nanga dushaka kuza kubona, ariko biragaragara ko akazi ntabwo karibuze kuza koroha kuri uyu mugabo. Reka twihute rero. Igitego cya Messi yatsinze ku munsi w'ejo atsinda ikipe ya Paris Saint-Germain bakina ikipe ya Olympique Lyonnais cyavugije abantu kabisa, cyavugije abantu abafana b'ikipe ya PSG ndetse n'abafana mu Premier rusange. Baravuze bati twonye kwa na Messi wa nyawe, dushaka kureba bya bitego by'uyu magic pass yahaye Neymar, Neymar agacenga bikarangira gakoreho Lionel Messi yabanze koza ikitego na kiza kabisa. Mu kibuga hagati Messi afata passe arambura kwa Neymar gato cyane mu mirongo y'umusaka ataragira inyuma cyane. Neymar adibra kidoga cingwa mbere atuje ubundi anyuza agapira hagati y'amaguru y'abantu Messi agatereka mu izamu. Itego cyo kiza cyane kabisa kiryoshye afana ikipe ya PSG akaba meze neza cyane muri aka kanya. Inkuru z'umugabo witwa Christopher Freud nazobwiye ntagonza kuza kwisubiramo ko abantu ushaka kuza muri ikipe ya Chelsea akaza kuza gukora akazi, gusa turaza kumeza kwikurikirana cyane turi ko bimeze. Ahubwo ari mudefense w'umunyejantine ukinira Tottenham Hotspur witwa Virgil van Dijk witwa Cristiano Romero. Romero yavuze ko ngo asanga Dio yabikomeye cyane muri Premier League y'abadefenseri ni Virgil van Dijk n'uwitwa Lisandro Martinez, ngo niwe badefenseri abona biza kurenza abandi bose mu gihugu cy'Ubwongereza aka kanya. Navuga ngo nyuma ya Carlos Puyol ndetse n'uwitwa Gerard Piqué ngo niyo Dio nemeye bya hatari. Ati ndi Dio nakwifuza kubona ikinana ni Virgil van Dijk ndetse na Lisandro Martinez ngo Liverpool undagakinira Manchester United. Ese birashoboka sha ibyo aranyenza kumeza kugira mbi kwikirana cyane to kumeza agenda ariko byose nzi ko byakunda. Reka tukomeze na makuru yo kuvuga muri kano kanya. Jules Kounde amaze kugira mu gihe cy'Ufaransa yisanze imbere ya mikoro y'ikinyamakuru cyitwa L'Equipe. L'Equipe ibaza Jules Kounde kuri Sagaye
yawe muri mesh ukuntu yagiye muri Barcelona kandi hari amakipe nka Chelsea, Man City bizaravuga zumushaka n'ahantu byari byageze kuri iyo ngingo kugira ngo birangire giye ikampono no mu defense w'ikipe FC Barcelona yavuze ko yari hafi kujya muri ikipe ya Chelsea muri sama atariko mu buryo bwihuse cyane yahinduye intekerezo zo kujya ikampono kuri mutoza witwa Xavi yandi twababwira gasha byandi twababwiraga twabwiye ngo araje ageze ku kibuga cy'indege araje kwibabara cy'indege ariko ngo byabaye mukanya nka ko guhumya mujya mwibuka ko nabayobozi ba Barcelona bari bihebye aho bari muri America no mugabo yari muri radari za Chelsea amaze igihe kirekire muri radari za Chelsea ndetse no muri 2021 yendaga kujyayo ndetse na 2022 summer window yendaga kujya muri ekipe ya Chelsea biza kuranya bidakunze umunyamakuru yamubajije ngo why did he choose Barcelona kuki wese mu Barcelona jira musubiza ngo na join ikipe ikomeye nagiye muri ekipe nziza ikipe izwiho kugira ibihe bikomeye cyane ariko bikagaragara gake ati naje muri projet mbona neza ko iri kwiyubaka yo kongera kubaka bundi bushya kubera ko hari ikipe iri competitive hari ikipe ihangana n'ubundi diyo turi kumwe aka kanya ati byari ibintu binyenteresa cyane kumva ko nshobora kuba ndi umwe mu bagize ino proje ati tukaba twakongera kurwanira ibikombe tugashya Barcelona aho yahoze n'ubundi ku gasongero noneho umunyamakuru amubaza ngo what did Xavi tell you ase Xavi yakubwiye iki ati yarambwiye ngo karite zanjye zisubiza umukino we yirongo karite zanjye n'ibisubizo by'ibibazo byo mu mukino we ndiyo jambo yakoresheje that my quality corresponds to his plan you know uburyo bwanje bw'imikinire nyine barasubiza ibyo yifuza ati kuva mu buryo bw'inyuma ukina high pressing ukoresha ubwenge ukoresha imbaraga ukoresha umuvuduko ati nibyo bintu yakunze kurenza ibindi byose ntabwo tuza kuza kunyuramo byose kuko twaza kuza kubarira iminota hanyuma ageze kuri Chelsea sasabazwa iki baramubaza ngo ese wabarishimiye kuba utaragiye muri Chelsea muri 2021 aravuga ngo byanambabaje ariko ntabwo byamaze igihe kirekire ati kuko ntabwo byari ibintu byiza cyane gukomeza kubigumana mu mutwe wanjye ati nese mpindura ibitekerezo ubundi numva ko ngomba gusubira mu kazi nshinzwe muri ekipe ya Sevilla ati ntabwo nari ndi ku rwego rwanjye rwiza cyane ariko nanone ntabwo nagombaga kubura ko tagenda ati hari sezon zana nagize nyemeraga kuba nagira izindi opsiyo zitandukanye umunyamakuru nyamaze ariko arimo na Chelsea ati yes na Chelsea yaririmo ati ntago yari kuri ikipe zashaka kunsinyisha ariko na Barcelona icyo gihe yari interese cyane ati bari babirimo umunyamakuru nyamaze ngo did you talk to Thomas Tuchel ese waravuganye Thomas Tuchel aravuga yego twaravuganye numvaga mfite ibyivuzo byo kunsinyisha ati byari ibintu byiza cyane ariko ntabwo byakunze atabwo nabonye speech ya Xavi inkumvinka abazwe no kuri ekipe twa Man City kuko Man City nabyo yavuze cyane ko yifuje n'umuvandimwe umunyamakuru amaze ngo did Pep Guardiola call you to ese Pep Guardiola yabaragwamagaye aravuga ngo yego yaramamagaye ariko yamamagaye maze se zimwe muri Sevilla ati byasaga naho akiri kare cyane ati ariko nagombaga gufata icyemezo akavuga nti n'umwaka wanjye wa mbere ntago nshaka gufosinga kugenda ati nagombaga kubireka tukari ko byagenze bati none se byagenze bite muri isama niba yongera guhamagara muri isama muri no mpeshi nabyo yarabyemeye avuga ati yego yarongera ampamagara nanone ati ariko yambwiye ko nyine hari abakinnyi byasaba ko babanza kuva muri ekipe bakagenda sikari cyagihe Chelsea yifuza n'umuvandimwe w'umuharandi natanira ke cyaje Chelsea yifuza natanira ke nibwo Pep Guardiola ashobora kuba yifuje umuvandimwe bikanye atamubonye ngayo nguko ibindi ndeka nimbona binkundiye ndaza kongera kubahereza nimakuru ari kuvugwa cyangwa se agezwe muri mugoroba aha ngaha reka aho rero ncumbikira mbifize gukomeza kugira ibyiza cyane kandi mashimiye cyane ko muri umwanya wanyu guys ko ukomeza kuri subscribe baza gukomeza kumfasha kukugezaho byinshi bitandukanye ubundi Imana ikurinde.